Iyi radiyo mwumva ni radiyo inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Bakunzi ba radiyo Inkingi basuhuza, muri kumwe na Musabyimana Gaspard. Nongeye kugaruka rero ku nkuru y'umubano wa Jeannette Rwigema na Paul Kagame. Iyi nkuru nongeye kuyigarukaho kubera ko irimo amayobera menshi tutari twatohoza yose, ndetse sinzi niba umuntu yanatohoza ngo azayarangize. Inkuru cyane menye nuko burya tuzi Perezida Kagame ko ari umuntu ukunda amafaranga cyane. Nari nabwiye ko uriya mudamu wa Jeannette Rwigema yaje akagira sosiyete yitwa ITT ni sosiyete yagurishaga amatike y'indege, ndetse icyo gihe ngo ari ifite isoko rinini cyane. Namenye ko yari anayifatanyije n'umugore wa Patrick Karegeya. Noneho rero ariko umugore wa Patrick Karegeya ngo niwe wakoragamo, kuko uriya mudamu ngo yari boss wo hejuru cyane. Ikindi nababwiye nuko FPR igimara gufata ubutegetsi, nkuko nabibabwiye, yaraje irashugurika ibintu byose byari mu mujyi wa Kigali, barabyigabanya bagenda bafata, ndetse nababwiye ko nafande yageze akavuga ati muhagarike mufunge umujyi mujye kumfatira ibintu, barabijyana zo kwa Gitima na hehe. Ariko ikindi namenye nuko bakigera mu gihugu, bamaze gufata igihugu, uriya mugore wa Rwigema urumva yaragikomeye cyane. Bari bavuze bati umugabo we yatanze amaraso kugira ngo igihugu kibohorwe. Baramubwira bati wowe noneho cyangwa se nawe muri ibyo byo gushugurika yihitiyemo afata ngo Osile Cafe muzi ko ikigo cyari kigenewe gucuruza ikawa, cyari gifite rero amasitoke y'ikawa manini arimo amatoni n'amatoni. Ibyo bintu rero ngo yaragiye arabifata agomba kubicuruza. Muzi ko ikawa bayoherezaga mu mahanga. We rero kugira ngo yohereze mu mahanga yaragiye arabifata, ashaka n'abandi bafatanya kugira ngo bashinge isosiyete, ngo bashinga isosiyete yitwa Rwakofu. Rero barayifatanya ngo umuntu wari urimo wundi ufite imigabane myinshi ngo ni umuntu uturuka muri Libani witwaga Wahibi rero ngo akaba inshuti y'akadasohoka ya Jeannette Rwigema. Isosiyete ngo irasubira irasagamba, bagira amafaranga menshi. Urumva abantu basanze za anthropozi z'ikawa zuzuye amatoni n'amatoni, bagenda babajyana mu mahanga, cyane ko uriya mugabo ngo yari afite isoko rinini cyane, azi n'ukuntu bacuruza ikawa. Ikindi kandi ngo bashatse abantu bazi babishijukiye muri ibyo by'ikawa b'Abahinde. Bambwiye abitwa ba Rajesh, bambwira abitwa ba Murchi. Harimo Abahinde benshi, mbese nabo babijukiwemo ku buryo ikawa yagiragurishwa ari mu Burayi, ari muri Aziya, ari mu Buhinde. Iyo ngiyo mbese amamiliyoni rwose ngo arisuka. Ariko murumva amamiliyoni yarisutse, ariko Kagame aravuga ati yego nanjye narasahuye, ariko hari amafaranga ntarimo ngenzura kandi ntafiteho uruhare. Nibwo rero ngo yagize atya, kuko uwo muntu yambwiye ati mu kanya gatoya inyumba Louise ngo yaje kuguramo imigabane muri iyo sosiyete. Umuntu yambwiye ati baketse ko, kuko ngo na Jeannette Rwigema ntabwo yanze, ariko ngo baketse ko Kagame yavuze ati ariya mafaranga ntabwo turi kwigenzura neza. Noneho inyumba ngo aguramo imigabane. Ubundi inyumba ntabwo kwamuzi, ntabwo ari umuntu warushidukiye ushamadutse mu byerekeye amafaranga. Aguramo imigabane, ariko nayo ngo ariheza, bashyiramo ahubwo ngo witwa Letitia Nkunda ngo bamushyira muri comptabilité mu bintu by'ibaruramari. Noneho ngo Letitia Nkunda bambwiye ngo ko umugabo we ngo ari afande ngo witwa Colonel Sano Lambert. Uwo Letitia Nkunda rero ngo araza ahagararamo nawe, ariko anakoramo anacunga wenda. Noneho ngo sosiyete irasubira irasagamba, ariko ngo ntibyashirwa umunsi umwe. Iriya sosiyete rero yabonye noneho imari zigaragara, batangiye gutera Kongo kuva muri 1996. Icyo gihe baragiye batunda ikawa zitari uko zingana. Murabona ikawa zose muri Kivu, amakawa menshi cyane. Naho basanze hariyo za stock z'amakawa arunze imifuka muri za anthropo mu bigega, baratunda. Amakamyo ngo yatundaga ijoro n'umunsi. Iyo sosiyete rero ngo nibwo yakize cyane rwose, igira amadolari amamiliyoni n'amamiliyoni. Muribuka ko nyine biriya bintu byo muri Kongo byakozeho abantu benshi. Murumva iyo sosiyete imaze gukizwa n'ibyo bintu bivuye muri Kongo. Muribuka ko na Patrick Karegeya yari byazize. Patrick Karegeya muribuka ko yategekaga ibiro by'ubutasi byo hanze, ariko akagira n'ibiro byitwa Desk Congo rero ni ibiro bari barashinze babishyira muri iyo
muri departement icunga umutekano wo hanze, noneho Patrick Karegeya akaba ari ubicunga. Patrick Karegeya ni ukuvuga ko za zahabu zose bazanaga, imbaho nziza za ribuyu n'ibindi biti bikomeye byo muri Congo, za diyama, mbese ubukungu bwose bwavaga muri Congo bwajyaga muri ibyo biro Karegeya rero yashyizeho. Nuvuga ko nawe yari afite za entrepôt aho ngaho hafi, ariko uretse ikawa yajyaga muri iyo sosiyete ya Jeannette Rwigema. Ariko mwabonye ko Patrick Karegeya bahise bamufunga kugeza igihe ahungiye, ndetse bituma banamwica, ariko nta kindi bapfuye we na Fande Kagame, ni ibyo ngibyo bapfuye n'ayo mafaranga, kubera ko Patrick Karegeya ibintu yarabibitse akajya nawe afataho, urumva. Noneho Afande rero umukuru Kagame abona barimo bamucura ku bintu, nuko yatangiye kubwira Karegeya ngo yamusuzuguye, ngo yagize ate, ahita amukubita umunyururu kugeza anamwisha. Uriya Jeannette Rwigema rero nawe niko byagenze, amafaranga byageze aho ngo aba menshi, Kagame abura uko abigenza kugira ngo ayafateho. Noneho ngo umunsi umwe kugira ngo abizambye, ngo baragenda uruganda bararutera, barara ngo barasa ijoro ryose kuri urwo ruganda, mu gitondo ahubwo akazi basanga kahagaze kubera ko abantu batinya no kujyayo. Mbese sosiyete ikiri cyo nuko Jeannette Rwigema yageze akayivirira akayihoreraho kugira ngo ahasige ubuzima. Icyakurikiyeho nuko iriya sosiyete nyine Jeannette Kagame amaze gutanga imihoho, ngo sosiyete uzi ko FPR nayo icyo gihe yari yashinze sosiyete nyine kugira ngo ishyiremo biriya bintu byose. Kagame yihekesha FPR iyo bise Tristar Investment, iragenda rero ishinga iyo bita Bourbon Coffee, aba ariyo icuruza ikawa y'u Rwanda. Nayo urumva ko ni ikiraka kinini yari yarataye, noneho nayo iragiye. Ubu ngubu muzi ko ibyo byose babishyize mu sosiyete yitwa Crystal Ventures. Ubu ngubu niyo icuruza ibintu byose. Mwabonye ko niyo yubaka imihanda, niyo yubaka amazu ya leta, niyo ikora transport, ifite sosiyete yo gucunga umutekano Intersec. Mbese ubu ngubu byose niyo yabifashe. Iyo kawa rero niyo yari ibuze, nayo yarayifashe ishinga isosiyete yitwa Bourbon Coffee. Iyo mpamvu rero y'amafaranga menshi ko yarabaye intandaro y'umubano utari mwiza hagati ya Jeannette Rwigema na Paul Kagame. Ntabwo ari ubwa mbere umuntu yatanga urugero rwa Rujugiro. Buriya Rujugiro yari inshuti yakadasohoka nawe ya Paul Kagame, ndetse umuntu yatanga n'urugero rwa Rwigara nawe burya yari inshuti yakadasohoka ya Kagame. Iyo miryango yombi Kagame yajyaga yigenderera rwose, we n'umugore we bakisangayo. Ariko urumva kuba bose uretse ko uriya Rwigara atagize amahirwe yahise amwica, ariko na Rujugiro yadukuramo ikarengera ari kumuhitana. Ni ukuvuga rero ko mu bintu by'amafaranga Kagame ni ukuvuga ko niba inshuti yari kufite amafaranga aravuga ati turagabana, cyangwa uratura hasi cyangwa bimeneke, nk'uko abana bajyaga babivuga kera, baravuga ngo uratura hasi cyangwa bimeneke. Nuko rero byagenze. Reka noneho turebe amavu n'amavuko ya Jeannette Rwigema. Nayo murasanga ko asobanura byinshi muri ibi ngibi turimo tureba. Buriya Jeannette Rwigema naje kureba muri cya gitabo cyanjye njya mbabwira, nsanga narigeze kumuvugaho ejo nababwiye ibisekuru bya Rwigema, ariko nageze ndongera ndeba muri kino gitabo cyanjye, nasanze naranditsemo ngo il importe de préciser que Fred était un simple réfugié Tutsi, comme le montre sa généalogie, qui par circonstance s'était fait la renommée en sohissant à la tête du FPR et de son armée, la RPA. Ahangaha icyo gihe narandikaga nababwiye ko ari 1993, navuze ni Rwigema ntabwo yari umututsi wo muri ibyo bibikomangoma, yari umututsi usanzwe, ariko kubera ubwenge n'ubushishozi yari afite n'ubuhanga, abashefu wa FPR n'ingabo zayo. Noneho rero nkavuga ni sa femme elle est du clan des Abahindiro et petite fille d'Obidiri, ancien chef d'Impala. Sa famille était réfugiée au Burundi. Ndavuga rero ko umugore wa Rwigema ari we Jeannette, ndavuga nti yari umuzukuru w'umugabo witwa Bideri wategekaga Impala hari muri za Cyangugu. Mu gitabo cyanjye rero nanditse ko uriya mudamu nyine yitwa Jeannette Birasa, akaba ari uwo mu bwoko bw'Abahindiro, ndetse akaba ari umuzukuru wa Bideri. Bideri rero akaba ari
shefu w'ahantu hitwaga Impala, ahantu hitwaga Impala ni muri Cyangugu. Ariko narakomeje ndabaza ejo bundi nyine aho ibingi bibereye, ndavuga uyu mudamu yitwaga Jeannette Birasa, ni ukuvuga ko buriya kuba yitwa Urujeni ni bya bindi ejo nababwiye bagiye bahindura amazina nk'uko Gisa nawe yitwaga Emmanuel Gisa. Ni ukuvuga rero ko ejo narabisobanuye mvuga nti rimwe na rimwe aho bageraga kugira ngo bashobore kubana n'abandi bayihinduraga amazina, ariko ibyo ntabwo ari byo byinshi. Ariko nagerageje kubaza irya zina rya Birasa, ndavuga nti se ni we se rero wa Jeannette Urujeni, uriya Jeannette Rwigema ari we Jeannette Birasa. Ariko rero ntuza uyu mugabo witwa Birasa Leonard, nongeye kureba nawe uwo ari we, nsanga mu bitabo mfite nawe hari aho nigeze kumubona mu gitabo cy'umuzungu witwa Louis Jaspers. Louis Jaspers ni umuntu wabaye w'umukoloni wabaye mu Rwanda igihe kirekire kuva muri 52 yubatse ziriya za Nsinda, nubatse n'irya nzu y'Ikibungo yabagamo prefecture kera, araza gukora i Nyanza, akora ku Kibuye. Ni umuntu rero wari uzi u Rwanda cyane, kandi hose yagiye abadministrateur rero nibo bagenzuraga bariya bashtware bariya bashefu. Ni ukuvuga rero ko niwe wagenzuraga bariya ba Birasa n'abo ba Bideri. Ariko reka mbereke ibyo Louis Jaspers yamwanditseho. Nababwira ko mbabwira uriya ise wa Jeannette witwa Leonard Birasa, ndabikora muri iki gitabo cya Louis Jaspers, ma vie d'administrateur, tome ya 2. Uwagishaka ndacyabifite yazandya kara nkabimwoherereza. Ni igitabo kinini kirimo, kuko murabona ko kiri muri kiravuga kuva muri 56 kugeza muri 60. Louis Jaspers rero hari yari administrateur Nyanza, no kuvuga ko ibintu byabaye Nyanza byose arabizi, ndetse muri iki gitabo avugamo ko ari wagiye kwa chef Gashagazi gushakashagaza igihe bamuteraga kundiza, niwe wagiye yaratabara, azi ibintu byinshi. Rero nkanga haravuga ati le samedi 29/9/1956, contact avec les autorités indigènes du Bunyambiriri, chef Birasa et la mission de Kaduha. Donc, on a commencé à dire que kuri 29 z'ukwa 1956 yagiye kwa chef Birasa asura na paroisse ya Kaduha. Arandika akavuga ngo je vous parlerai encore du chef Birasa, personnalité influente et intrigant, mais dont je suis parvenu à obtenir une collaboration efficace. Il dirigeait sa chefferie d'une main de fer. aravuga ati Birasa yari umuntu utoroshye, ariko ndetse avuga ko yari na intrigant, atariko nageze aho turumvikana, hanyuma akavuga ko yategekaga agashyiraho itegeko rikumvikana. Chef Birasa rero murabona ifoto ye icyo gihe murabona ko yavuze discours ikomeye cyane, kuko yabwiye Jaspers ati rwose turagushyigikiye, tuzakorana nawe, kuko murabona ngo en Kinyarwanda, lorsque les gens veulent prouver leur détermination, ils promettent, mais ils promettent, nous aussi nous promettons que nous travaillerons avec amour et justice. Jaspers rero avuga ko Leonard Birasa yari afite umuhungu witwa Leopold Birasa waje kwiga i Bruxelles muri Institut Colonial, ngo yari umuhungu uzi ubwenge cyane. Hanyuma Jaspers abimufashamo, ibyo nabyo amakuru ntawe yavuga, ariko ni kera wenda. Ariko murabona ko wari umuryango utoroshye icyo gihe kugira ngo yige muri Université Colonial, kandi murabona uriya Birasa wari shefu ngo yari akize cyane, yavuze ko ati umuhungu wanjye nzamurihira amashuri uko byagenda kose. Ni ukuvuga rero ko yari umuntu wari uzi akamaro k'amashuri. Icyo gihe abantu bari bazi akamaro k'amashuri ntabwo ari benshi. Muri gitabo rero washaka amateka Louis Jaspers amuvugaho cyane, kuko murabona iyo urebye mu mashakiro amuvuga ku mapaje menshi cyane. Amuvuga kuri urabona mu ku mapaje 13, 18, 170, murabona ahantu amuvuga ni henshi cyane hano.
urabona ayo mapaje yose kugera kuri 441 amuvugaho ibintu byinshi rero. Ibintu by'amateka rero nkunda kubicukumbura kubera ko rimwe na rimwe bidufasha kumva ibintu byinshi. Naje kureba nsanga mu banyiginya harimo ubwoko bwinshi. Mbabwiye ko uriya Jeannette Rwigema ari umunyiginya w'umuhindiro, ariko hari abanyiginya b'abazenga barimo nk'uwitwa Semugeshi. Ibi mbisoma mu gitabo cyitwa Généalogie de la noblesse du Rwanda. Ni igitabo cya Léon Delmas, n'umupadiri witwa Léon Delmas yanditse igitabo La Généalogie de la noblesse, yanditse hagati ngo ni les Batutsi du Rwanda. Ni igitabo rero kivuga amoko uko abatutsi bari bashamikiye ku ntuza. Aravuga ngo afite amafoto menshi yerekanamo, aravuga ngo Semugeshi n'umunyiginya w'umuzenga, Atanaze Kanimba akaba mu banyiginya abaryinyonza, Oswald Sendashonga akaba umunyiginya w'umuhindiro, ubwo no kuvuga ko ari umuhindiro nk'uriya mudamu. Hanyuma akaba Stanislas Kalisa nawe akaba umunyiginya w'umuhindiro. Hakaba rero na Leonard Birasa akaba umunyiginya w'umuhindiro. Hakaba na Joseph Bideri nawe akaba umunyiginya w'umuhindiro. Abo banyiginya bahindura rero murabumvise. Hanyuma naje kureba rero Joseph Bideri na Leonard Birasa, ndeba uko Delmas bivuga, nsanga ku rupapuro rwa 83 rw'iki gitabo cya Delmas dusanga ko bari abagabo bose n'uriya mudamu baturuka ku mukurambere witwa Rwanyonga. Rwanyonga rero yabyaye abana, abyara Kananga nawe abyara Kanyemera nawe yari shefu, abyara n'undi witwa Tutuba. Uriya Kanyemera rero wari shefu niwe wabyaye Birasa, abyara na Bideri. Ni ukuvuga rero ko mu gitabo cyanjye ubwo nari nanditse ko Jeannette Rugeni Rwigema, Jeannette Birasa ari umwuzukuru wa Bideri, ntabwo ari byo, ahubwo Bideri ni se wabo, kuko Birasa na Bideri bava indimwe. Bideri rero birasana ko yategekaga mu Bunyambiriri, Bideri agategeka Impara. Ni ukuvuga rero ko uriya mudamu igikomangoma avuka mu bantu bakomeye cyane, ntabwo ari umuntu woroshye. Icyakora uriya muntu wambwiye wigeze gukorana nawe muri iriya sosiyete y'ikawa, yarambwiye ati ni umudamu rwose, ati ntashobora kukurira atagusuje. Ibyo rwose yarabimbwiye, yarambwiye ati nta kwirata, nta kugira ngo ati yaracishije make ariko akikorera ibyashara bye, ati ntabwo ntaribi yarateye rwose. Ariko birumvikana yararezwe. None reka mbabwire ise Leonard Birasa wategekaga mu Bunyambiriri, mbabwire nkurikije uko Louis Jaspers yamuvugaga, kuko Louis Jaspers niwe wabahaga amanota, areba uko bakora, areba niba bahingisha kawa neza, areba niba bashaka imisoro uko bigomba, areba byinshi, mbese niwe arabazi rero. Kandi uwo musaza aracyariho, Louis Jaspers aracyariho, njya nkunda kuvugana nawe. Iyo amuvuga usanga kimwibuka, kandi niyo umurebye usanga yari umugabo ushinguye. Hano bamwerekana yambaye ingofero, wenda ndi bushyiraho ifoto ye. Ni umugabo ushinguye cyane usanga, ariko n'uriya mudamu mwabonye ko ashinguye nawe. Louis Jaspers rero amuvugaho ibintu byinshi, ariko igitangaje ni uko umunsi umwe buriya Birasa nabwiye yari igihangange, yashatse no kujya neka Jaspers kugira ngo amenye ibyo ajya mwandikaho. Iyo bisomye rero muri icyo gitabo usanga Birasa nyine ngo umunsi umwe yarebye umuboyi wakoreraga Louis Jaspers yitwaga Hans, yari yabatijwe yitwa Hans. Noneho Birasa aragenda aramubwira ati sha uyu ndebera Jaspers ibyo nyandikaho. Uwo muboyi ngo yarazi kwandika no gusoma. Umunsi umwe umuboyi ngo arareba asanga hari raporo Jaspers yakoze kuri Birasa. Kopi yari yakoze nawe ni raporo yoherezaga umwami akazohereza na ba rezida. Wamuboyi agira atya ayijomboramo mu biro bya Jaspers. Umunsi umwe aragenda ayishyira Birasa. Noneho Jaspers rero rimwe ngo umunsi umwe iyi raporo arayibura, ndetse akabona ngo hari n'izindi raporo zerekeye Birasa zigenda zibura. Avuga ati ibintu ntabwo bisanzwe, ariko ntabwo ngo yigeze atekereza ko Birasa ashobora gukora ku buryo aneka kugeza igihe aza kumuneka akamwiba n'impapuro. Noneho umunsi umwe uriya Hans ngo abwira Jaspers ati mu ruhushya ndashaka kujya ahantu mfite ikintu cyihutirwa ngomba gukora.
noneho ngo Louis Jasper aramubwira ati se icyo kintu ugiye gukora utashobora kumbwira ni iki? Ati ntabwo nakikubwira, ni ibintu byacu bya kinyarwanda ntabwo wabivamo. Noneho ngo Louis Jasper aravuga ati mva niba udashaka kubimbwira urwo ruhushya ntarwo nguhaye, kandi nugenda ntaguhaye uruhushya nzakwirukana. Noneho uwo mubuyi rero aramubwira ati mva, uwo mukozi aramubwira ati mva ngiye kwa Birasa yanyemereye inka, none uyu munsi ntago ugomba kuyima. Undi ati Birasa yakwemereye. Undi ati genda. Murumva rero impamvu nyine Jasper yandika ati Birasa yari umuntu uzi ubwenge, ariko yari intriga n'umuntu ugera agashyiramo n'agatiku n'iki byose, ariko nyine urumva yari yamukubise umutwe. Birasa rero Leonard ntabwo yari umuntu woroshye cyane. Ariko reka tugaruke kuri Birasa. Muzi ko hari undi mu majoro wabaga mu ngabo z'u Rwanda witwa Major Birasa John. Major Birasa John, abantu bambwiye nayo ko ari umuhungu wa Birasa cyangwa se umwuzukuru we. Ibyo ari byo byose bambwiye ko ashobora kuba afite icyo apfana n'uriya Jeannette Birasa, ariwe Jeannette Rwigema. Ntabwo nabitohoje neza, ariko ndashaka kugira ngo ngaruke ku rupfu rwa Major Birasa. Murasanga koko niba ari byo Kagame yarabakozemo, yarabacuza inkumbi, kuko muribuka ko hari mushiki wa Fred Rwigema witwa Joy Agaba wapfuye mu minsi yashize, nabyo bipfa mu manzaganya. Baravuga bati bamwishe, ariko kibaza impamvu bamwishe. Byari bikurikiraho ko n'uwo Major John Birasa nawe yapfuye manzaganya, bibaza impamvu bamwishe. Nabajije umuntu usanzwe mbaza wo muri FPR ndamubaza, ariko Major Birasa bamwishe bate? Hari audio yampaye ndetse mwarabinyandikira, reka mbumvishe audio. Iby'urupfu rwa Birasa byavuzweho byinshi, ariko hari inkuru enye, version enye zisa n'izatinzweho kurusha izindi. Iyo twakwita iya kane ni yabavuga ko ibanga ryamwishe ntawe rizi, impamvu yatumye yitwa ntawe yizi, ni ibanga rizwi na Kagame wenyine, yakoresheje abantu be by'inkoramutima ze. Yo ni nayiti ya kane. Hanyuma version twakwita iya mbere yabanje kuvugwa, yavuga ko hateguwe abasirikare bakuru barimo ngo biganjemo bahoze mu ngabo z'Ubuganda nyine, bateguye igikorwa cyasa na kudeta, icyo twakwita kudeta, guhindura ibintu. Hanyuma basanga zone Birasa bataye yarimo mu Kigali ngari ari incontournable, nta kundi babigenza, bagomba kuba bari kumwe nawe. Ngo barabimubwira, bamusaba kuborohereza no kumfatanya ibikorwa. Undi mu kwihakirwa cyane kujya gupfukamira Kagame arabimwongorera, ashaka ubutoni bwisumbuyeho. Abandi rero babimenye ngo bahita bamurangiza nyine. Bamurangije rero Kagame aza kubona ko harimo abantu b'ibikomerezwa byamukoraho, ahitamo kurutsararumira birangiriraho. Nubwo ngo agiye bica urusorongo abakekaga ko babigizemo uruhare bose, barimo bitwa ni benshi babagire ba Colonel Ngoga, banza na Dutu ngo yarabirimo, n'abandi umuntu atakwirwa gatindaho. Hanyuma icyo twakwita rero version ya kabiri, iyo nk'aho yari ya mbere. Iya kabiri ni false flag, icyo bita false flag mu Cyongereza, ni ukuvuga ngo ni ugukora operation ukabyitirira abandi. Ni ibintu inkotanyi zazobereyemo, ndetse ku ingabo z'Ubuganda za NRA zari zarazobereyemo. Museveni na Rwigema bakoresheje cyane mu Buganda, bazaga bakica abantu bakavuga ko ari ingabo za Obote zabishe, none bagatabira abaturage bakabahotora ngo bari guhora cyangwa se gukubura aho umwanzi yihishe. Bishoboka rero ko hariya muri Kigali ngari, muri ya misozi yari hagati ya amakomine, hagati ya Kigali na Ruhengeri na Byumba, aho Birasa yari nyine Kigali ngari, hari bashaka kwica abahutu benshi. Hari zone babona bagomba gushaka impamvu kwica abahutu, bati rero no gutangaho igitambo umwe mu bantu bacu. Basanga Birasa yishwe, yaba impamvu nziza yo kumvisha abasirikare n'abandi ko abahutu abacengezi baje bakinjira hari aribo bamwishe, babica umukomanda, none baganagura abishyira mu bikorwa. Birasa baramurasa, ariko kubw'ibyago ngo baje gusanga ari hamwe n'umuhungu umwe wavuye Buganda batari bateganyije, Kapitene Edi Rwigema, ari hamwe na Birasa. Babajije rero Nyamwasa ngo aravuga ati ko nta kundi yajyanaga nawe ashaka ikimukureho, nawe ahagarika ibintu byateguwe. Bamaze kubakuraho bombi rero kubarasa, kubica n'abayisikoti babo n'ababarinda, ubwo bica abahutu benshi cyane muri kariya gace, barabishe rwose.
iyo ni version. Indi version rero ya nyuma twakutiye gatatu no kuvuga ngo birasa yaratangiye kuzamuka cyane kandi vuba, kandi kugera mu nzego zo hejuru atangiye kwinjira rwose mu ruziga rwa muri salo z'abakuru, abo twakwita bavuga bakijyana hari bavuga rikijyana abantu ariko bisigaye bavuga mu Kinyarwanda mu gisirikare, ngo none abantu bavuye Uganda babona ariho binjirira cyane, kandi byari ntaho bikiri akarima kabo rusange gisirikare. Bafata icyemezo cyo gukora mu nzira rero twamwica, noneho tukabiheraho twabakora abacengezi tukica n'abahutu bose, nabwo ahinduka igitambo. Izo nizo verisiyo zavuzwe, hashobora kuba hariho n'izindi, ndumva byari ibyo ngibyo. Marara rero iyo avuga ibyerekeye Major John Birasa abivuga muri iki kika cya 9 umutwe wa 4 ibugira ati ibigwi bya Muhirwa. Uyu Muhirwa yavukiye mu Rwanda agahora yifuza ko igihugu cyazabona amahoro. No ku rundi ruhande ngo nanjye nari narakuriye muri Uganda, ariko twahurizaga ku kintu kimwe cyo kuzabona abanyarwanda babayeho mu mahoro no mu ituze. Ngo yakuriye mu burasirazuba bw'u Rwanda, nanjye nkurira mu majyepfo ya Uganda, aho ababyeyi banjye bari barahungiye muri 1959. Muhirwa we ababyeyi be bagumye mu Rwanda bizigiye ko leta y'abahutu izazana demokarasi, amahoro n'amajyambere. Ngo ku buryo butunguranye umusore ahizemo kwinjira muri RPA, ni ukuvuga ko yagiye muri FPR afite icyizere cyinshi ko uyu muryango uzamufasha kugera ku nzozi ze zo kubona abanyarwanda neza mu mahoro, ndetse byanashoboka bakabana mu ituze. Ngo igihe ari mu mahanga mu mahugurwa yashyizwe mu kato n'abantu babwirwaga ko abantu bose babaga baturutse mu Rwanda babaga ari abahutu b'abahezanguni, kandi ko babaga bashyigikira Habyarimana n'ingoma ye. Yakomeje kwigisha amahoro, ariko siko bose bamwumvaga. Kubw'amahirwe yaje kujya kurinda mubyara wanjye Kapiteni Edi Rwigema. Uyu Kapiteni Edi yari umusirikare w'inkogoto, we na Major Murangira bari bazwiho guhashya umwanzi. Abo bombi bishwe nyuma y'intambara kubera impamvu ntari buvugiye umunsi. Nyuma y'urupfu rwa Edi Rwigema, Muhirwa yarababaye cyane, yatangaje ko yagerageje kurwana kuri Edi ngo arebe ko yamurokora. Edi nawe ku rundi ruhande yari yarashwe mu kuguru, ariko agerageza kujya kwihisha munsi y'umukingo. Aha munsi y'umukingo yasanzeyo Major Birasa, bari bafatanyije urugendo, kandi we yari amaze gupfa. Edi ntabwo yashoboye kumenya ko Muhirwa arimo abarwanaho. Nibwo Edi yirasaga kuko yarabonye igitero kimwegereye. Aha ndagira ngo mbabwire ko nukuvuga ko uriya Major John Birasa yari ari kumwe n'uriya Edi Rwigema. Noneho barabarasa ngo barase hari Ishyorongi, ariko ahangaha Muhirwa rero yatangaje amazina yabo yabonye bari muri icyo gitero. Umwe muri abo ni Ajida Mugabo waje kugirwa Liyetona nyuma y'icyo gikorwa yakoranye ubuhanga. Muhirwa yaranyegereye maze ambwira ukuntu mubyara wanjye na Major Birasa bishwe na bagenzi bacu. Namubwiye ko nta bimenyetso byabigaragaza. Yambwiye ko atazaruka batagize imbere y'ubutabera. Nabwiye Muhirwa ko niba koko barishwe n'abasirikare bacu Kagame arabizi. Nongeye kumubwira ko nadahagarika kuvuga iyo nkuru ari we uzakurikiraho. Yari kubisa aragenda ndamuhamagara asubiza ko atazongera kumvugisha. Hashize amasaha make umupfakazi wa Kapiteni Edi Rwigema yaje kundeba maze andega kumenya urupfu rw'umugabo maze nkamuhisha. Ngo nsigaranye ibibazo, ninde bishe Major Birasa na Kapiteni Edi, kuki Muhirwa yajyanwe kubazwa utubazo duke ntihagaruke. Urumva wa muhutu witwa Muhirwa wamaje utubazo ntihagaruka. Kuki Major Birasa na Kapiteni Edi Rwigema bishwe. Igitabo cya Mararo ni iki ngiki uko mubona cyitwa Inyuma y'inyegamo. Abakunda ibitabo muzagishaka kuri murandasi kirahari, kandi umuntu akibonera ubuntu no kucyaploada no kugiteresharija nkuko bivuga abazi ko internet zikora. Ni igitabo rero kirimo ibintu byinshi cyane. Mu gitabo cyabiziza nkunda kubabwira avugamo nawe ibyo kwica Major John Birasa, ariko amanza yavuga ko Major John Birasa we n'uwitwa Liyetona Joseph Nzabamwita, ubu ni uriya mujenerali utegeka inzego z'ubutasi. John Birasa nawe icyo gihe ari kapiteni, ariko bamwishe amaze kuba major.
Ruzibiza rero avuga ko ari bo bazanye za misile zarashe indege ya Habyarimana, ndetse ngo nabo bazanaga ziriya biriya bisasu baturitsaga mu mataxi naho hose mu mujyi wa Kigali, muzi ko bari baragize nibo rero ngo bategekaga iriya bitaga network commando ya escadron, bavugaga yazanaga abantu mu mujyi akaba ariyo bakabavanga n'interahamwe kugira ngo bice abantu. Avuga ko uyu John Birasa ari wari ubikuriye, ngira ngo murabisoma aho ngaho, urabona nyine ko aribo bazanye za misile mu mujyi ndetse n'ibisasu byose. Uriya rero nzaba mwita usigaye gutegeka inzego z'ubutasi, murabona ko yabigiyemo kuva kera. Igitabo cya Ruzibiza cyo sinkibabwira, murabona ko iteka murangibabwira cyo murakizi. Ruzibiza aravuga ngo le major John Birasa, le capitaine Eddy ont péri dans une embuscade qui leur a été tendue par leur propre adjoint. Le major a été tué parce qu'il n'acceptait pas le mauvais fonctionnement du FPR et d'une armée mercenaire. Mbese aravuga ati major Birasa na capitaine Eddy barabateze barabica, ariko yatezwe n'abantu bari bamurinze, wari umwungirije. Hanyuma bavuga ko yaratangiye kuvuga ko FPR itagikora neza, ndetse ko FPR ifite abasirikare bameze nk'ari abacanshuro. Hanyuma akavuga ko mu myaka ya 1993-94 ko ari we wari ushinzwe abasirikare bagomba kuza muri Kigali kugira ngo bakomeze bateremo akaduruvayo, babandi bitaga le commando, abandi infiltre bamwe Rutarimana nawe yigeze kuvuga. Uriya major John Birasa ni wari washinzwe, kandi koko arangije bamugize ni wategekaga abasirikare bose muri Kigali ngari bamaze gufata ubutegetsi. Hanyuma akavuga nyine ko naberetse ko ari we wagize uruhare runini mu kumanura indege ya Habyarimana. Aha rero ni ku page 422 y'igitabo cya Ruzibiza. Ikibazo nk'uko Marara wabyoza muri kira gitabo cye, kubera iki John Birasa yishwe, nibyo mpamvu ushaka kubihuza na biriya byo gushaka guhungeta Jeannette Rwigema. Muribuka ko ndetse burya hari n'ibindi byamuhungese, bavuze ko bakomeje kumutumira mu bapolisi bamubaza ibyaha n'ibyaye, bakamurazayo yicaye mu ntebe. Ariko mwibuka n'ubundi nyine ko bashatse no kongera kumuhungeta, bakabwira ibinyamakuru bishadeke kuri leta bikamwandika inkuru ziteye ubwoba ngo Fred Rwigema ngo afite abandi bagore yari yarabyaranye nabo, berekana abahungu babiri, umugore umwe aravuga ngo umuhungu yaramuhije kugira ngo batamwica, ndetse ugasanga uriya Jeannette Rwigema ashaka kumugerekaho urusyo. Kandi ibyo binyamakuru bya leta kugira ngo bibyandike nuko nyine byari bishyigikiwe, nuko kuko ntabwo wapfa izo nkuru bazizanye mu gihe kitari cyo, wumvaga ari ibintu bisa na biriya byo guhungeta bavuga. Ntabwo ari abantu hanze bahungeta gusa, nabo mu Rwanda cyangwa nabo batifuza barahungeta. Maze rero iyi nkuru y'imibanire y'umuryango wa Gisa Rwigema na Paul Kagame, na Perezida Paul Kagame, urimo ibintu byinshi, ntabwo ntibizabarambire, ndacyatohoza, buriya nzabona n'ibindi, kandi nk'uko mbabwira uzabona nawe izindi nkuru, cyangwa se akavuga ko hari aho nibeshye. Rwose ndi open, umuntu wese uzambwira nzahita mbitangaza, mvuge nti dore aho nibeshye n'ahangaha, iki ngiki nicyo ikisi. Ngaho rero mwirirwe murakoze, mwari kumwe na Musabyimana Gaspard.